ugashimira Imana itadukirisha umubare mwinshi, ahubwo ihagarara ku cyo yavuganye natwe. Wigira ubwoba, witerwa ubwoba n'ibyo uri kubona. Nibyo koko Imana Zovenedra de Sante de Ta Edivone Saiveni yavuganye nawe. Rindira icyo yavuganye nawe. Ifite inzira nyinshi zirenze igihumbi, ifite aho izaca kugira ngo igutabare. Muvuge ngo amen. Ndahatari inzira, inzira Imana izayica. Weho nta nzira uri kubona, ariko Imana ifite inzira. Imana izi uko izabigenza. Niba hari ikintu Imana izi gukora, izi kunyuza inzira aho zitari. Burya aho uri kureba inzira ntabwo ariho Imana inyura, ahubwo inyuza inzira aho zitari. Umushumba uhora adutekerezaho uko bwije n'uko bukeye akadutumira. Nyakubahwa umushumba, ikaze muduhaye natwe turaribifurije mu bwami bwo mu ijuru. Nshimiye mwebwe mwese mwaje gusangirira n'Imana kuri aya meza. Ubanza mutakumvise. Nshimiye mwebwe mwese mwaje gusangirira n'Imana kuri aya meza. Imana ihabwe icyubahiro. Nitwa Vestine Nyirapasika, ndi inshuti yanyu. Kandi koko kuba inshuti yanyu nabigize intego. Nagiye mbaboneraho umugisha mwinshi. Mperuka hano nta gahunda y'urugendo mfite, ariko ndi hano Imana imbwira ko impaye urugendo. Ubu mvuye muri Malawi. Urumva ko igihe cyose nzaja ndumva nshaka ko Imana isoza amasezerano nzaja ndaza hano. Ndafite intasho rero z'ahantu henshi hatandukanye, kubwo umwihariko umutware azi ko naje hano. Yambwiye ngo mbasuhuze munyemerere mwakire intasho z'umutware. Kubera kubakunda rero n'ubundi nazanye umushitsi, twari twazanye cya gihe, nawe yarabakunze cyane. Akimara kubona ko uyu munsi nzateranira hano, yambwiye ngo ntabwo akwiye gusigara. Evangeliste Bagabo Jean Bosco ahantu yicaye anyemerera azamura ikiganza tumwakire. Mani mu umugisha mu izina rya Yesu. Ndanezerewe cyane, nshimye Imana. Imana araritse abantu bangana gutya. Imana irarika abantu, ifite ibyo kurya bikwiranye n'inzara baba bafite. Nshimiye umushumba uba umaze kutugaburira ijambo ryiza. Imana imuhe umugisha. Imana imuhe umugisha. Nageze ku rusengero aho mushumbye cyangwa se aho muyoboye, harimo amasengesho y'abamama. Mpamara umwanya mutoya, ariko nahabonye ubwiza bw'Imana kandi naguwe neza, narishimye. Imana ibahe umugisha mwinshi. Munyemerere turambure Bibiliya zacu. Ntabwo ndajya kure y'ijambo amaze kutuganiriza, umwuka w'Imana ni umwe. Munyemerere turambure Bibiliya mu gitabo cy'abacyamanza, ibice bitandatu, umurongo wa 14. Atubwirije ijambo riryoshe, ntabwo turajya kure yaryo. Maze iminsi ifite ubutumire bwanyu, narasenze Imana impira ijambo. Riri mu gitabo cy'abacamanza, ibice bitandatu, umurongo wa 14. Haravuze ngo, nuko Uwiteka aramwitegereza aramubwira ati, genda uko izo mbaraga zawe zingana ukiza Abisirayeli amaboko y'Abamediyani, sinjugutumye. Kadusubiremo. Aravuze ngo, nuko Uwiteka aramwitegereza aramubwira ati, genda uko izo mbaraga zawe zingana ukiza Abisirayeli amaboko y'Abamediyani, sinje ubigutumye. Mwakire neza ijambo ry'Imana.
mbaza ni ijambo riryoshe ivuga ngo mureke twemerere Imana idukoreshe. Muranyumvise? Mureke twemerere Imana idukoreshe. Kuko ibyo yadukoreye nta mwana w'umuntu wari kubishobora. Iyo usubije amaso inyuma ukareba iby'Imana yakoze ukabiha agaciro wayikorera ntawe uguhasa. Soigren ntawe ubanje kuguhendahenda, ntawe ubanje kukubwira ngo urabona, ntawe ubanje kukubwira ngo ku kwezi ngo nzaguhaya, ntawe ubanje kukubwira ngo ndagukodeshereza imodoka. Dusubije amaso inyuma tugaha agaciro iby'Imana yakoze twayikorera ntawe uduhasa. Kuza ni ijambo rivuga ngo mureke twemerere Imana idukoreshe. I glorify again dies in. Aba ni Abisiraheli. Iyo usomye muri iki gitabo ibice bitandatu ku murongo wa mbere niho izi nkuru urazumva neza. Abisiraheli ngo bakoze ibyangwa n'amaso y'Uwiteka. Bibabaza Imana, Imana ihagurutse abanzi bitwa Abamediyani ngo barababaza, Imana irabyemera ngo barababaza. Imyaka irindwi yose barabajujubya. Kubera iki? Abisiraheli bakoze ikosa ryo kwibagirwa iby'Imana yabakoreye. Imana iravuga ngo nkwiye kuzana umukanguzi. Murokore reka nkubwire, aho kugira ngo Imana iguhombe yo yaguhombya. Sika abantu batanyumvise di. Aho kugira ngo Imana iguhombe ahubwo izana ikiguhombya. Abisiraheli ngo Abamediyani barabajujubya. Abisiraheli barababara ngo bigere ubwo bafata umwanzuro wo gutatana. Birangira ngo bagende mu buvumo. Birangira ngo imyaka yose bahinze Abamediyani bakaza bakayisiba. Inzara irabafata, bararira bariheba, batangira guca bugufi ngo bashake Imana, bashaka mu maso y'Imana. Babwira Imana ngo ma tuributse ko watugaburiye manu kandi tutahinze. Bavuga ngo imyenda twambara ni weho wabigizemo uruhare. Twamaze imyaka 40 tudahindura imyenda, ariko wabanye natwe ngo igihe bahindukiriye bari kurira. Mana yarababaye, yarabarakarariye. Ariko Imana kubera ko ari umubyeyi, vuga ngo Imana ni umubyeyi. Ngiye kubabwira akantu karyoshe kandi kahantu. Imana irakarira ubwoko ariko ntibakure y'ubwoko. Imana irakarira abantu bayo bakoze ibyaha ariko ntibakure yabo. Muranyumvise? Muranyumvise? Nubwo yarakara ute ntabwo ibakure. Iyo uciye bugufi ugahindukira iraza. Hanyuma Imana ihagurutse umuhanuzi. Ariko bari bamaze kwemera, bamaze kurira. Hati twibutse amazi y'Imara, twibutse ukuntu wakoresheje ibikeri Farawo akakwemera, twibutse inda n'imbaraga se warwanishije Farawo akakwemera. Imana yavuze ati ubwo mwibutse, ubwo mwibutse, ubwo mugize mute, ndahagurutse, ngwihagurutsa umuhanuzi. Nawe ngo abagera habanza kubabwira ati Imana yicujije ukuntu yabakuye mu maboko y'abanzi banyu. Yicujije ukuntu yabakuye mu buretwa kwa Farawo. Irabirebye, irababara. Ariko noneho ubwo muhindukiye ifite ubundi buryo. Reka nkubwire, Imana ntabwo ibakure. Iragenda ngija kwa Yowasi. Mana ishimwe mu muryango uciriritse wo kwa Manase. Iragenda ngo igera kwa ba Gideyoni isanga ari gusekura ingano.
Gideon ari gusekura nawe ngo yarafite ubwo ari rwango izingano reka nzisekura vuba abamediani batazitwara dore baherutse kurandura ibirayi baherutse kurandura ibishi reka ngire vuba ngo igihari gusekura agiye kubona bona marayika hawe turakora wa munyembaraga we Gideon ataka kanya mbanyu munyembaraga iyo mbu munyembaraga bari abamediani baba bari kutugaragoza gati Imana iramubwira ngo nzabana nawe ni wowe ngiye gukoresha kugira ngo nkure abisiraheli mu maboko y'abanzi banyu Gideon ati ko ndi uwo mu muryango usuzuguritse ndashimira Imana itaturebera muri kavukire Uzikaba abantu barushe di ndashimira Imana itaturebera muri kavukire twasomye ngo iramubwira ngo genda ukwizo mbaraga zawe zingana nange nzabana na ntabwo Imana ikubaza icyo udafite ahubwo iyo uyemereye utubaraga twawe duke ishiraho imbaraga zayo nyinshi ubundi twebwe ntabwo turi abanyembaraga hayros ahubwo dukomezwa na nyiri imbaraga twebwe iyo tumwemereye aradukomeza upfa kuba gusa umwemereye Gideoni yabanje no gushidikanya hati cambwira ko ari Imana tuvuganye niki I saw this case on TV Imana itagira ubwoba aramubwira ati ni nge Gideon atubwari wowe reka nihute nje mu rugo ngaruke nkubagire ndebe kwari wowe ni nako byagenze koko Gideon yaragiye arongera aragaruka uyu mugabo Gideon ico mukundira umva ikindi kintu yakoze amaze kumenya ko avuganye n'Imana ngo yaragiye asenya ibicani igicaniro cyo kwase asenyera bari ndetse ngo arangije araritura bagira ngo banamugirira n'umujinya bashaka kumurakararira baragenda bamuregera se isa n'ababwira ijambo rikomeye arabwira ati ariko kubera iki muri kuburanira bari niba ari Imana mureke ubwayo yiwura nire Imana ibwira Gideon ngo ngiye kugukoresha Gideon ngo afata ingabo bibiri yivuze iki ingabo Gideon yafashe Imana sizo yakoresheje buriya Imana ifite amaboko aruta yayo kandi nzira wowe ubona sizo Imana inyuramo kuko ngo afashe inzovu ibyuri ebyiri n'ibihumbi bibiri Imana iramubwira ngo no bagabanye hasigara inzovu imwe Mani iramubwira ngo nabo bagabanye hasigara ingabo magana tatu izi ngabo magana tatu zisobanura iki muracyari hano muracyafashwa muracyafashwa Gideoni havuze atariko mana ubu koko nayo nashatse ingabo nyinshi nshingiye ku ntabamediyane bamaze iminsi bari kutujujubya reba imyaka irindwi yose none urambwiye ngo ingabo magana atatu Imana yamubwira ngo ziremwo inteko cyangwa se imitwe ijana ijana amina bivuze ngo ele onen ijana ku ruhande rumwe ijana ku ruhande rwa kabiri ijana ku ruhande rwa gatatu Imana data umwana wayo n'umwuka wera Gideon we atari yamenya uko arabisobanura iyi Imana ibyo udasobanukiwe izabisobanura kubera iki uyu murimo si uwawe hari nyirawo ugushoreye Imana ishimwe Gideon ingabo magana atatu ziramaze ati niko kutubwiye ngo tugiye kurwana ibikoresho biri Gideon atuzi ko hari ibyo koko nabo batangiye gushidikanya umva icyiza cy'iyi Imana yaramubwiye ngo ubwo ugifite ubwoba reba umugaragu wawe puro mumanukane muje ku rugerero kwereke ko ngiye gukora igitangaza baramanukanye Imana ikumpera igihamya umanukana nacyo abanzi bawe bamenye ko ari Imana yaguhamagaye ikumpera igihamya nicyo kizavuga weho utaravuga iyo ufite igihamya kivuga utaravuga muvuge ngo amen ngo bamanutse bageze hepfo bagiye kugera mu rugerero bagiye kumva bumva umwe ari kubwira undi umumediyani umwe ari kubwira undi ati narose inzozi undi ati kagira inkuru warose ngo iki
ati nabonye irobe rya sayiri ryikubise hejuru y'ihema ihema rirashwanyagurika mbona turatatanye undi ati izo nzozi rero reka nzigusobanurire ni inkote ya Gideyoni n'Uwiteka Gideyoni abwira umugaragu ati ibyo numvise nawe urabyumvise umugaragu ati nge nabyumvise kare Gideyoni ati nari mfite ubwoba sindongera kugira ubwoba hari ibyari biduteye ubwoba turi gushaka inzira tukazibura ariko Imana irambwiye ngo uburyo burabonetse umaze igihe uri kubura hunyura ariko Imana irambwiye ngo uburyo burabonetse dore urugamba rukuri imbere rwari ruguteye ubwoba ariko Imana itanze inzira Imana ikuyeho igitwikirizo kugira ngo umenye uko uzarwa iyakurwaniriye cya gihe iyaguhamagaye nubwo hari ibiguteye ubwoba ifite uko iziyere kan umva uko Gideyoni byagenze yahise abwira umugaragu ati sindongera kugira ubwoba haleluya haleluya Imana iramubwira ati ngaho rero genda uvuga amakuru Gideyoni ahageze Imana iramubwira ngo ica mbere murafata ibibindi Gideyoni ati kwa jina na Yesu idukirisha ibipfu by'ibibwirizwa uzana ijambo rivuze ngo emerere Imana igukoreshe naho atari inzira inzira Imana izayica weho nta nzira uri kubona ariko Imana ifite inzira Imana izi uko izabigenza niba hari ikintu Imana izi gukora izi kunyuza inzira aho zitari bujya aho uri kureba inzira ntabwo ariho Imana inyura ahubwo inyuza inzira aho zitari Gideyoni atakonda kumvise Imana ituze ikindi murafata murafata imuri Gideyoni atubwa ibyo bisobanura iki Imana iti nzihesha icubahiro Imana iti icya gatatu murafata ikondera haleluya haleluya ibi bibindi zico bisobanura ibi bibindi birasobanura abanyamasengesho turagaragara nk'abasuzuguritse ariko du turagaragara nk'abanyantege nk'ariko dutungishije benshi Gideyoni atubwiye ikibindi siko atari isasu biragenda biti Imana iti ndihesha icubahiro mpereye ku bitagaragara kugira ngo nkoze isoni bigaragara imuri muzi ico zisobanura toyizi tante isi no greve no sketi dayizi ikondera yo n'abaririmbyi abaririmbyi haleluya haleluya is not a gross name imuri yo yasobanuraga umwuka wera muvuge ngo amen hanyuma Gideyoni ngo afate ingabo 300 ijana mu ruhande rumwe ijana mu rundi ruhande ijana mu rundi ruhande arabwira ngo bamwe barafata amakondera abandi barafata ibibindi abandi barafata imuri hanyuma mumanuke Imana irihesha icubahiro ngo baramanuka gatoya bagiye kugera ku rugabano kubera ko Imana ariyo yari yabashigiki iyi Imana igushigikiye mu bitagaragara havamo ibigaragara Imana igushigikiye ukora ibyananiye abandi banza wigenzura wumve ko ari Imana igushigikiye bizatuma unyeganyeza ibikwitambitse imbere kandi ibyo ubona bitari inzira Imana izaca inzira utambuke muvuge ngo amen ngo baramanutse gatoya ndafashijwe bageze imbere gatoya seno drene tai haizone dai Gideyoni ngo yavugije ikondera akivuze ikondera kuko yari yababwiye ati mwebwe murakora nk'ibyo nakoze kubera iki niwe wari wavuganye n'Imana niwe wari uzi gahunda y'uruga niwe wari uzi ukuntu bizagenda niwe wari uzi ukuntu Imana irihesha icubahiro ndashimira Imana itadukirisha umubare mwinshi ahubwo ihagarara ku cyo yavuganye natwe wigira ubwoba witerwa ubwoba n'ibyo uri kubona nibyo koko Imana zo venedra de sante de ta edivone saiveni yavuganye nawe rindi icyo avuganye nawe ifite inzira nyinshi zirenze igihumbi ifite aho izaca kugira ngo igutabare muvuge ngo amen muvuge ngo amen muvuge ngo amen ijana baramanuka Imana yari ibari imbere kuko Gideyoni yari ahagarariye Imana igihe cyose ubanje Imana imbere ngiye kuvuga akantu gakomeye
igihe cyose ushize imana imbere ibiri inyuma bizagira umubare muranyumvise igihe cyose ushize imana imbere ibiri inyuma byose bigira agaciro umubare wose uri imbere ya zeru ugira uri imbere ya zeru ugira iki agaciro nubwo ngo imana yishize imbere ibindi byose biza bikurikiyeho haleluya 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 rimwe ushizeho zeru byaba kangahe zikomo naniwe mureke dusenge muracyafashwa oya muracyafashwa rimwe usizeho zeru byaba kangahe icumi si ushizeho zeru byaba kangahe ijana si ushizeho zeru byaba kangahe ibyo ubona bidafite ishusho iyo imana iri imbere bigira ishusho iduka ryawe iyo imana iri imbere rigira agaciro iri inyuma ntiryagira agaciro amahirwe dufite ni uko imana yatubwiye ngo izatugenda imbere iherutse kubwira kuro ngo nzakugenda imbere ahataringaniye nzakenyuruza abami kugira ngo nguke uzi impamvu imana ije imbere ni ukugira ngo nihura n'umusozi iwitse wewe utarahura nawe mugirire imana amaboko guca impamvu ibyo kukwica bitakwishe ni uko imana ikuri imbere imana yagiye imbere gideyoni akurikiraho bari kumwe na gideyoni batajya ibi bibindi birasobanura iki gideyoni ati dukirisha ibipfu by'ibibwiriza mu bitagaragara nimwe inyura kugira ngo yigaragaze haleluya ngo batere intambwe gideyoni avugije ikondera ngo abafite ibibindi babikubita hasi umva uko byagenze kurikira wumve ibibindi bimaze kwikubita hasi abamediyani bagize ngo ni amabombe noneho umva ikintu cyantangaje umumediyani yarebanye na mwene wabo aho kugira ngo abone ko ari mwene wabo akabona ni gideyoni gideyoni uje gukora iki hano gideyoni wawe agahita afata inkota akayitera mwene wawe nari nkuzaniye ijambo rivuga ngo nuhindukira ibiguteye ubwoba ubwabyo bizirwanya utarwanye ibwabyo bizihagurukira birwane ibiguteye ubwoba ibiguhindishije umushyitsi imana ibiteje kureba nabikirwanya wowe utararwana nabyo unge imbere mani sumba byose tasofesha yanegenge sikondo mwimukira ntagufite nae nae unge imbere unge imbere be kingira yesu verigani aningera ningera ku nkombe ya rwaruzi uzambe amasi amasi maremare reka nkubwire imbere yawe hari ibyiteguye kukurwanya hirya no hino hari imitego inyuma yawe hari ibigukurikiye kuzana ijambo rivuga ngo emerera imana izagukoresha ititaye kubiguca intege ititaye kubimaze iminsi byiteze kuzimya umuhamagaro wawe upfa kuba wemereye imana ubundi imana hari ibintu bibiri irindira umuntu icya mbere ni icyo wakoze
icya kabiri ni iki zagukoresha icyo wakoze n'icyo uzakora muvuge ngo amen azabana natwe yarabitwemereye ari kumwe natwe ntateze kwivuguruza azabana natwe yarabitwemereye azabana natwe yarabitwemereye ari kumwe natwe ntateze kwivuguruza azabana natwe yarabitwemereye ntateze kwivuguruza akoma mashi mwakoma mashi mwakoma mashi ari kumwe natwe ntateze kwivuguruza ari kumwe natwe yarabitwemereye ari kumwe natwe ntateze kwivuguruza akoma mashi mwaka byaramwe mumpe mashi tugiye gusoza ntateze kwivuguruza yarabitwemereye ari kumwe natwe ntateze kwivuguruza azabana natwe yarabitwemereye ari kumwe natwe ntateze kwivuguruza haleluya haleluya ibibindi byikubise hasi ibibindi bigize gute amasengesho dusenga agira umumaro tugaragara nk'abasuzuguritse ariko dutungishije benshi nije kugutabara ntabwo izakoresha ibikomeye ibyo ubona byoroshe nibyo izakoresha haleluya ntabwo imana iba kure y'ubwoko haleluya nubwo yaburakararira ariko ibiri bugufi bwawe bujya cya gihuba warapfuye garura umutima hano wari kugwa hahandi abadayimoni bari bashaka kukwicira wari kugwa hahandi mu iroji umaze kwiba wari guhita uhagwa ariko imana y'amahoro nubwo iturakararira ntabwo iba kure yacu burya cya gihe umaze gusenga amasengesho ukayacamo wari kugwa aho ngaho cya gihe wize umuhigo ntuwuhigure wari kugwa aho ngaho elabezayise impamvu utaguye aho yararakaye ariko ntabwo yabaye kure yawe niyo mpamvu ibyagushatse byataye agaciro niyo mpamvu uriho kubera umugambi haleluya ikibindi cyikubise hasi baravuga bati twabera nta bombe twari twumva imeze nka guca abaririmbyi babaririmbyi amakondera baravuze haleluya haleluya ijana bari bahagarariye imana ijana bahagarariye yesu ku mana we mukomere imana amashyi ni ukurupfa kuba wahindukiye imyaka yo kubabarayo irindwi abamediyani badutesheje umutwe twatera bakabibura twihisha no mu nzobo ariko imana ahagurukije ba gideyoni haleluya ntiwisuzugure ititaye aho uvuka izagukoresha ibyo satani yari azi ko utazashobora gukora ireba kuri kavukire ntiba yarahagurukije ba nyirapasika ntuzi ko mvuka ku mupfumu ariko umunsi ahari ubupfumu hari umwuka wera papa yapfuye aturiye indege none ngiye indege yabaye twegerane twavuye hariya i Kanombe yego nambona tugeze ahandi ndavuga ntihahitwa ngo iki ntiko indege iguye si turavamo bati muravamo muratega indi aha ni muri etiyopiya ntubwo ndanyura he nabaza aba bandi bari gukora mu kibuga cy'indege nkumva avuze icyongereza ntivuga mu kinyarwanda nge ndi umunyarwanda bati I love you mama ntimwaramutse ntimuvuge mu kinyarwanda imana ititaye aho tuvuka ititaye ku mashuri make nageze muri Malawi ngenze mu ndege itatu ubwo mbivuze neza
eshatu ntabwo watsindwa uri kumwe n'Imana ipfa kubikwemera icyo mwapfaga cyahavuye igendana now ntabwo watsindwa uri kumwe na Yesu icyo mwapfaga kivuyeho abana now ntabwo watsindwa uri kumwe n'umwuka wera umwuka wera watuma tumenya ibizaba kandi bitari byabo vuge ngo amen arimvuze nti ntabwo tuzakorwa n'isoni turi kumwe na Yesu aherutse kunyura ahantu mwiri ahantu noneho rero ngo hari umuntu wabaga mwirimbi harimo abadayimoni ibihumbi byinshi noneho ngo abonye Yesu ngo nawe amenya ko ari Yesu ra kandi ari hehe ngo yajaga ari ikeba akikebesha amabuye baramupfunditse imigozi ariko ngo Yesu atambutse abadayimoni batangira kumutitiza Hallelujah. Haravuga ati duhure he Yesu mwene Dawide. Mbabarira ntunyice. Yabagahera. Yabaga mwirimbe. Yesu aramubwira atumva rero uhuye nanje aho gupfa subira mu buzima. Aba bantu bararushe kadusenge. Yesu aravuga ati uhuye nanje aho gupfa subira mu buzima bwiza. Uzi ko ibyo kutwica byari bihari? Uzi ko byari birekereje uzi ko ari abari bize ko baratugenza uko bashaka ariko Imana iduhagararaho ngo uyu muntu abwira Yesu ati mbabarira mbabarira abadayimoni bari muri we ngo batangira kumutitiza bati Yesu ntutwice n'abadayimoni batinya gupfa di ngo ntugire gute tubabarire utwohereze mwaziriya ngurube ingurube arega ngo zibigenderamo baba baziroshemo ingurube nazo ngo ziroha hehe mu nyanja uwikebeshaga amabuye uwabagaho imigozi bagiye ko nabona aratange bati umva kurinda ko umwami ni umugabo ni ukubera Imana bantu bati kwa jina na Yesu uyu ninde abandi bati uyu si wawundi wabaga mwirimbira ariko ngo abungere ibizo ngurube bari batatanye noneho rero Yesu abwira uyu muntu atumva rero ugeze amahirwe ndagukijije ntubwira abantu ko ari njye wagukijije wicecekere ahubwo weho ugenda ubigira ibanga wikebesha amabuye ati mbigire nde Yesu atubigira ibanga wikebesha amabuye ati nagira ibanga kukuvuga nabi ariko kukuvuga neza sinabibika naceceka kukuvuga nabi ariko kukuvuga neza ntabwo nabiceceka abageze muri karitsiye abantu bati kwa jina na Yesu avuye mwirimbi sageze muri karitsiye undi ati ntabwo naba mwirimbi nahuye na Yesu bati wahuye ati nahuye n'umugabo witwa bage ko nabo natonze umurongo kuri Beka bati kwa jina na Yesu abazimusi nabo batondaga umurongo kuri Beka wave mwirimba ati muri kunyitiranya mwari munzi wawo ndi wa kera wabaga mwirimbe noneho nahuye na Yesu tosifa grena uzine contrezine abagiye ku kigo cy'amashuri ababwiye deregitera ati umwana wanjye yarimwe amafaranga gahe deregitera ati si umuzimu yishyuriraga abana amashuri undatumperuka kera ndi mwirimba ubu navuye mwirimbe No, I say, but Nesaye, Nesaye, Naraibo, Yavavi, Shavango, say Nesaye, Nesaye, Naraibo, Yamubiko, Naraibo, Yamubindu, Hishe, Naraibo, Yavavi, Shavango, say Nesaye, Nesaye. Mashi tukareba narayibo yararishaba gose haleluya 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 ntabwo uzatsindwa uri kumwe n'Imana ntabwo uzatsindwa uri kumwe na Yesu ntabwo uzatsindwa uri kumwe n'umwuka
yabashize mu ikondera abamediyani baramarana icyari kibazo ku Bisiraheli gihinduka igisubizo ibyago imana yari yaragambiriye ku Bisiraheli ngo biba bikuweho bishima hejuru abanzi babo mukomere imana yacu amashi ntabwo uzasebana na Yesu ntabwo uzamwara Yesu waramwiringiye ibitara kumwajije cyagi ntibikigushoboye Yesu muri inshuti wowe utarapfuye cyagi utaramenya Yesu ntabwo urapfa buno wamenyanye na Yesu mureke twemerere Yesu tumubwire ngo dukoreshe mwakire neza ijambo ry'Imana mwanyemera mugahaguruka se ngewe mureke mbabwire ibintu mbonye imbere y'Imana mbonye twese dufashe imuri imbere ya buri muntu wese hari umwijima ntazi uwo mwijima ukomoka ushobora kuba wicaranye n'umuntu wewe ufite ikibazo cyacuza umwijima imbere yawe Imana iguhaye imuri iyo ufite imuri ntabwo usitara iyo ufite imuri aho bari bazi kurakorera impanuka ntuyihakorera iyo ufite imuri uradepoza bikemera iyo ufite imuri urarwanukanesha iyo ufite imuri uratabarwa Imana irambwe ngo buri wese yakire imuri buri wese niyakire imuri zikurinda mana ntihe bibi Tumubabaro mukaga kenshi ibikomeye yewe mana we mana ihe cy'umwijima icuraburindi mukaga kenshi kagosi y'isi uraturinda mu bikomeye yewe mana yewe mana murekeraho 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 amasaha aragiye kwagize ibihe byiza yewe mana watugaburiye ijambo ryawe we mana murekeraho uretse kwicara turashoje niba hari ikintu gikomeye imana ikoze hano hantu hari amasoko imana yongeye gusibura ikindi kinejeje ihaye abantu bayo ibyo kurya bitera imbaraga mbonye buri wese asigatiye umutsima uyu mutsima mbonye ari umweru dede buri wese mbona ari kurya ari kunyunyusa umutsima ntushire mu kanwa agakomeza akawurya umutsima ntushire mu kanwa imana irambwiye ngo ibyo gutera abandi inzara byo birahari ariko nimwakira ibyo kurya birambye iby'inyubako byo si ikibazo kuko imana igiye kubaka n'ahandi hantu hatari hano urumubona imana yararwishimiye ariko imana izanywe no kubaka urundi mugiye gufungura urundi rusengero rukomeye kandi muri uyu mujyi wa kigali imana irambwiye ngo kubera ko abamediyani bamaze iminsi bari gusiba imana iraje irasibuye kandi ikoresheje bamwe muri mwe kuko yakoresheje Gideyoni imukuye mu Bisiraheli uko niko abakozi bari hano ntabwo muzashaka abandi kure imana iravuze ngo n'abari biyiziho intege nke ibihaye imbaraga tugiye gusenga imana twese duteze ibiganza tubwire imana ngo turakwemereye ngo dukoreshe ntuzabura abakozi imana igiye gutabara abisiraheli yakuyemo mwene wabo witwa Gideyoni aizovene tayizone dayi ondefayizenezansi obevayizene dayi wehe ubwawe ntabwo imana izakubaza imbaraga udafite
utwo wita duke emerera imana igukoreshe izo wita nkeya imana izaziheraho izakora icyo yagambiriye gukora abaririmbyi muvuza amakondera abanyamasengesho mukubita ibibindi hasi abanyamasengesho mukubita ibibindi hasi imana ntikabura icyubahiro twateranye imana tuyivuge neza nayo izatuvuganira neza aho tutari imana izatuvuganira muyikomera amashi ndumva buri wese yava mu mwanya we akabwira imana ngo ndakwemereye ngo nkoreshe va mu mwanya wawe ubwira imana ngo ndakwemereye ngo nkoreshe abadayimoni bari bazangaraguza gati urandengera twari kugwa mu maboko y'abanzi bacu abamediyani uturanye nabo ugendana nabo ucururiza hamwe nabo bazi kutazegura umutwe ariko akira ubuhanuzi buvuga ngo emerera imana igukoreshe ibyo abamediyani bari bakugambiriyeho ntabwo bizakoreka data mu izina rya yesu wowe waduhamagariye kuza kumva ijambo rya uri umukozi w'umuhanga uri nyakubahwa uri ndiho wakoresheje ibibindi wakoresheje imuri wakoresheje amakondera hari icyo wakoresha tugatabarwa hari icyo wakoresha abagabo bagatabarwa twabonye udutabara twabonye uturengera twabonye urwana intambara wagiye utwiyereka wagiye utwiyereka twabonye kugira neza kwawe twabonye udukuraho abanzi bacu bari bazi ko tutazaba twari kugwa hahandi uhadukuza amaboko akomeye warakoze warakoze twese duciye bugufi kugira ngo tutazagwa mu maboko y'abamediyani ntituzagwe mu maboko y'abagome ntituzagwaho satani yashatse ko tugwa aba bagabo bemeye kugukorera aba bagore bemeye kugukorera tuzabura icyubahiro duhari tuzabura bakuvugira tuzabura bakuvuga neza imana ivuganye namwe imana ivuze ijambo rikomeye imana iravuze ngo nimutege amatwi mwumve iravuze ngo icyo yanga ni icyaha ariko ikunda umunyabyaha tayizone tayigorosi umuntu wese wateranye imana iravuze ngo imuhaye imbaraga zo kwishima hejuru y'abanzi be irinze buri wese gutegekwa n'ibyaha ahubwo ibahaye imbaraga zo gutegeka ibyaha satani yari yarwanije iri teraniro kandi satani yari yatumye ingabo ze ashaka kugira ngo aya materaniro atagenda neza ariko kuko imana iri mu iri teraniro nimwumve uko ivuganye namwe abagaragaraga nk'abanyantege nkeya ibagize abanyembaraga musibuye amasoko yari yarasibye murwanya urugamba abandi bananiwe imana iritegereje kuri iyi si iravuze ngo muri abagabo bo kuyihagararira iravuze ngo ahanizanywe no kuhubaka ubwami bwayo iravuze ngo yaguye imbago mana yaguye imbago zanya andi makorari mana yaguye imbago zanya abaterankunga bo mu ibanga izanya ba simoni mana iriyerekanye mana irwanya urugamba iravuze ngo buri wese waje niyakire imbaraga zo gukorera imana niyakire imbaraga zo gukorera imana mani iravuze ngo yemeye kubagira imuri kandi muri amakondera uko yatatanyije abamediyani gosifayi genesho igresi niko itatanyije abanzi banyu uwiteka aravuze ngo mwakire umugisha kandi amahoro y'imana ari kumwe namwe amen murakoze cyane mani ibahe umugisha.